Muri uyu mwanya tugiye kwigana icyigisho tugiye gushingira mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli, aho tugiye kwigana icyigisho kivuga ngo umugisha wo kwemerwa n'Imana. Mbere yuko dutangira kwiga ijambo ry'Imana, reka twicishe bugufi mu mitima yacu maze tubanze dusenge. Turagushimye Mwami Imana yacu, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Niwe waturemye kandi niwe waducunguye, ariko twakoze ibyaha, turakwinginze ngo binyuze mu gitambo cya Yesu utubabarire gukiranirwa kwacu. Wagennye uburyo bwo kubwiriza ubutumwa kugira ngo tubashe kwihana no guhinduka kandi gukiranirwa kwa Kristo kubu kwacu. Ni mpamvu tugusabye kugira ngo muri aya materaniro ubane natwe kandi wigarurire imitima yacu, uduhe umwuka wawe wera kandi icyubahiro kibi cyawe, uhe umugisha abana bawe bose bakurikira ijambo. Tubisabye Imana data mu izina rya Yesu, amen. Tugiye kwigana amagambo turi buze, nkuko nari maze kubabwira, turi buze kuza gushingira mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli. Mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli murabyibuka neza, inyandiko zitandukanye ndetse uhereye kuri Bibiliya ubwayo itugaragariza ko ubutumwa bukubiye mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli ndetse n'igitabo cy'ibyahishuwe ni ubutumwa burebana n'igihe twebwe turimo. Ibyo bivuze yuko nubwo Bibiliya igenewe abantu bose bagiye babaho mu bihe byose, ariko nk'uko ijambo ry'Imana ribitugaragariza, buri gihe cyose kigira ubutumwa bwihariye bukwiranye n'icyo gihe, cyane cyane ko na buri gihe cyose kinagira nyine ingorane zihariye ziba ziriho muri icyo gihe, ziba zinatandukanye n'izagiye zibaho mu bindi bihe byatambutse, nubwo hari n'ingorane nyine ibihe runaka bihuza. Ariko mu buryo bw'umwihariko igitabo cya Daniyeli n'ibyahishuwe, ubutumwa bugikubiyemo buratureba cyane. Tugiye rero kurebera hamwe icyo cyigisho kivuga umugisha wo kwemerwa n'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli mu gice cya mbere, nubwo turi buze no gusoma no mu gice cya gatatu ndetse no mu gice cya gatandatu, hakaba n'andi masomo turi bugende dusoma kugira ngo ijambo ry'Imana rirusheho kudusobanukira. Ariko muri Daniyeli igice cya mbere hari umutwe w'amagambo uvuga ngo Imana iha umugisha Daniyeli na bagenzi be. Buri gihe niyo nsomye iyi titire yo mu gice cya mbere cya Daniyeli irantangaza cyane kandi nkumva nshimye Imana, kuko iyo witegereje ibihe Daniyeli na bagenzi bari barimo hamwe n'ishyanga ryose, murabyibuka Abisirayeli bari baratewe na Nebukadinezari umwami w'i Babuloni, igihugu cyabo aragisenya, akuraho ubuyobozi bwabo ndetse arabwigarura. N'abakoraga nk'abayobozi b'Abisirayeli bakoreraga munsi y'amabwiriza ye, bagakurikiza gahunda yashyizeho, ari abo kuzishyira mu bikorwa gusa. Ariko ijambo ry'Uwiteka ritubwira ko muri ako kaga kose ishyanga rya Isirayeli ryari ririmo, ndetse na Daniyeli na bagenzi be bari barahinduye inkone babajyana mu rugo rw'ibwami bw'i Babuloni. Ariko ikintu gitangaje, bitewe n'uko bakomeje kubaha Imana bakayinambaho, ijambo ry'Imana ryaratubwiye ngo no muri ako kaga Imana yabahaye umugisha. Niwo mutwe w'amagambo hari uvuga ngo Imana iha umugisha Daniyeli na bagenzi be. Wari uzi ko muri aka kaga gaheruka isi irimo, wari uzi ko nubwo abantu baba bari mu byago ndetse bibazengurutse, igihe umuntu akomeje kunamba ku Mana, no mu byago asangiye n'abandi, no mu bibazo asangiye n'abandi, uwo muntu Imana we imuha umugisha, kandi no muri ibyo bintu arimo ahuriyeho n'abandi akagaragaza itandukaniro y'uko hari umwihariko afite uturuka ku mugisha Imana yamuhaye. Niyo mpamvu Daniyeli na bagenzi be bari abanyagano kimwe n'abandi, bari baragizwe inkoni. Nyamara ushobora gusanga hari abandi bari muri kariya kaga bari kukivovotera bikoreye amaboko, usanga nabo bari kuganya nk'uko n'abandi baganya. Ariko bitewe n'uko Daniyeli na bagenzi be bikomereje ku Mana, ubona ko ibyanditswe byera biri guhamya ngo Imana yabahaye umugisha, kandi amagambo bavugaga ntabwo yabaga ari ukwivovota, ntabwo yabaga ari ukuvuga byacitse, ahubwo bo bakomeje kunamba ku Mana. Reka turebe amagambo tugiye guhera ku murongo wa 8 turi buze kugeza ku murongo wa 17 badusomeye. Handitswe ngo maze Daniyeli agambirira mu mutima we kutaziyandurisha ibyo kurya by'umwami cyangwa vino yanywaga, aricyo cyatumye yinginga uwo mutware w'inkone kugira ngo atiyanduza. Kandi Imana yatumye Daniyeli atona ku mutware w'inkone agakundwa nawe. Nuko umutware w'inkone abwira Daniyeli ati, ndatinya umwami databuja wabategekeye ibyo muzarya n'ibyo muzanywa, kuko nasanga munanutse mudahwanye n'abandi basore mungana, muzaba munkize mu kaga gatera umwami kunca igihanga. Nuko Daniyeli ahera ko abwira igisonga cyari cyategetswe n'umutware w'inkone
korera Daniyeli na Hananiya na Misheli na Azariya ati ndakwinginze gerageza abagaragu bawe iminsi 10 baduhe ibishyimbo aba ari byo turya n'amazi yo kunywa, uzabone gusuzuma mu maso hacu n'aho abandi basore barya ku byo kurya by'umwami, uko uzabibona aba ariko uzagenza abagaragu bawe. Nuko abyumvise atyo yemera kubagerageza iminsi 10. Iyo minsi 10 ishize asanga mu maso habo ari heza kandi habyibushye kuruta abandi basore bose baryaga ku byo kurya by'umwami. Nuko icyo gisonga kibakura kuri bya byo kurya byabo na vino bari bakwiriye kunywa, akajya abaha ibishyimbo. Maze abo basore uko ari 4 Imana ibaha kujijuka no kuba abahanga mu byo bigishwa no mu by'ubwenge, ariko Daniyeli yagiraga ubwenge bwo kumenya ibyerekanwa byose no gusobanura inzozi. Imana ishimwe cyane. Ikintu tugiye kurebera hamwe, nubwo haba ari igihe cy'akaga, nubwo ibizengurutse abantu byagaragaza ko nta byiringiro bitanga, buri gihe umuntu wikomereje ku Mana nta kintu na kimwe gishobora guhagarika umugisha w'Imana ngo ureke kumugeraho. Murabyibuka namwe, ngiye kubaha ingero ntoya mbere yuko dutangira kureba iyi mirongo. Murabyibuka igihe umuhanuzi Eliya yatumwaga n'Imana gutangaza ubutumwa kuri Isirayeli, igihe yagiye kubwira Ahabu yuko imvura itazongera kugwa. Amapfa yamaze imyaka 3 n'igice, ariko nta hantu hamwe dusoma yuko Eliya yigeze yicwa n'inzara. Kandi nubwo ntaho dusoma ko Eliya atigeze yicwa n'inzara, ntabwo ibyanditswe bitubwira ngo Imana yategetse imvura ngo ijye igwa mu mirima yo kwa Eliya. Oya, niba umuntu yikomereje ku Mana, Imana ikora n'ibintu bidasanzwe nk'ibyo yakoreye Eliya, byo gutegeka ibikona bikamugaburira, byo gutegeka akajya ku kagezi kakamuha amazi kakama akamwohereza mu rugo rw'umupfakazi wari usigaranye igaburo rimwe ryonyine ryo kumufasha we n'umwana we, ariko Imana igategeka ngo icyo kibo ntikizigera kiburamo ifu. Ndagira mbabwira iki kintu, mureke tujye duhitamo Imana. Tujye duhitamo Imana ku kiguzi cyose byadusaba. Tujye duhitamo Imana nubwo byasaba yuko tuba mu kaga, ariko twahisemo Imana. Tugiye gusoma ibintu bikomeye cyane. Aba basore bakoze aya mahitamo yo kwiyegurira Imana mu gihe cy'akaga, yo kwiyegurira Imana mu gihe ishyanga ryabo ryari ryanyazwe n'abapagani n'abanyamahanga, ari bo bayobora kandi bagatanga amabwiriza kuri buri kintu cyose. Amabwiriza batangaga nubwo mu by'ukuri imbaraga ari bari hejuru, yasaga nkaho ari imbaraga y'agahato, kugeza ubwo n'umuntu binginze ngo bafashe bamubwiye bati ubufasha ngiye kuba ikiguzi cyabwo nuko bimenyekanye banca igihanga. Ariko nubwo guhitamo Imana kwabo kwari kwabagejeje ahantu n'ubugingo babubura, bemeye guhitamo Imana kandi ntabwo Imana yigeze ibareka. Ngiye kubabwira amagambo akomeye cyane muri ubwo buhamya bwo guhitamo Imana kwabo, ikintu inyandiko zitubwira. Igitabo cyitwa Abahanuzi n'Abami, page 306, ni muri kino gitabo cyasohotse mu mwaka wa 2016, ariko ni mu cyisho cya 39 cyitwa mu rugo rw'ibwami bw'i Babuloni. Baranditse ngo mu bana ba Isirayeli bajyanywe ari imbohe i Babuloni ku itangiro ry'imyaka 70 yo kuba mu bunyage, harimo abakristo bagiraga ishyaka, abantu bari bakomeye ku ihame nk'icyuma, batashobora guteshwa umurongo no kwikanyiza, ahubwo bakaba bakwemera guhomba ibintu byose kubwo kubaha Imana. Nimwumva aya mahitamo. Bari bakomeye ku ihame nk'icyuma, ntabwo bashobora guteshwa umurongo no kwikanyiza, ngo ahubwo bakaba bakwemera guhomba ibintu byose kubwo kubaha Imana. Mu gihugu abo bantu barimo mu bunyage bagombaga gusoza umugambi w'Imana babinyujije mu guha amahanga y'abapagani imigisha ituruka ku kumenya Uwiteka. Bavandi, mwari muzi ko twikomereje ku Mana, mwari muzi ko dukomeje kunamba ku Mana, ariko tubera n'abatuzengurutse umugisha. Hari igihe abantu batekereza yuko mu kwemera iby'isi basaba, mbese mu gusa nkaho bagaragaje yuko rwose ibintu byabo bicishije bugufi, ko nta mahane rwose abibarizwamo, bakagaragaza ko ari insina ngufi kuri buri kantu kose, bakavuga bati buriya ubwo tworoheje tukagaragaza ko ibintu byose twebwe twabyemera uko byaba bisa kose, yuko ubwo bwose ibyo bintu turi buze kuza kwiboneramo amahoro. Ariko ngiye kubabwira ibintu bibiri bikomeye cyane. Abatambyi bihakanye Yesu n'abafarisayo babwira Pilato ashatse kurekura Yesu bati numurekwa turaza kukurega i Roma ko utari inshuti ya Kayisari. Noneho Pilato arabaza ati mbese mbamba umwami wanyu, muri Yohana 19.
abatambyi baramusubiza ngo nta wundi mwami dufite utari Kayisari. Abatambyi banga ko Yesu ababera umwami, bahitamo Kayisari ngo niwe mwami wabo, baranamurwanirira cyane, bagaragaza ko nta wundi muntu bashaka ko yabayobora, bavuga ko Kayisari we mwami wabo. Ariko Kayisari uwo bishyize mu biganza muri 70 yaje kohereza ingabo ze, ziragenda zirabica, zisenya umurwa wabo, atibutse yuko bigeze kwihakana Mesiya umwami wabo ngo bamwiyegurire. Satani ni uko nguko agenza abantu bamuhisemo, nibyo bihembo byonyine agira. Si uko wenda aba hari ibindi bintu yabahishe, nibyo bihembo agira, nawe atanga icyo afite. Rero Daniyeli na bagenzi be bari babizi, bari bazi ko guhitamo Imana nubwo byaba gupfa. Zaburi 116 ngiye kubasomera amagambo handitse, nubwo byaba urupfu, reka mwumve ikintu gikomeye cyane. Zaburi 116 umurongo wa 15 handitswe ngo urupfu rw'abakunzi be ni urw'igiciro cyinshi mu maso y'Uwiteka. Imana ihabwa icyubahiro, kandi amaherezo yabo ni ubugingo buhoraho. Ikintu rero tugiye kureba nanone kitugaragariza ibyo bintu ni uko abasore bakoze aya mahitamo yo kuvuga ngo bagambira mu mitima yabo kuko bataziyanduza, ngo biyandurishe ibyo kurya by'umwami cyangwa vino yanywaga. Aba basore bakoze aya mahitamo twongera kubabona mu gihe cy'akaga, mu gice cya kabiri, igihe iteka ryari ryaciwe ko abanyabwenge bagomba kwicwa, kandi muri abanyabwenge bagombaga kwicwa na Daniyeli na bagenzi bari barimo, kuko amashuri bari barashyizwemo ngo bige niyo yari amashuri yatozaga abanyabwenge b'i Babuloni. Mu gice cya kabiri baje gusenga Imana, barayihendahenda. Reka tuhasome Daniyeli igice cya kabiri, ngiye guhera ku murongo wa 12 kugira ngo twumve situation cyangwa se ikibazo cyari gihari, turebe n'igisubizo Imana yaje gutanga kugira ngo itabara abagaragu bayo. Ngo nicyo cyatumye umwami abarakarira uburakari bukabije, ahera ko ategeka kurimbura abanyabwenge b'i Babuloni bose. Nuko ingoma ijya ku nama ngo abanyabwenge bicwe, bajya gushaka Daniyeli na bagenzi be ngo bicwe. Mwabyumvise? Abatekamutwe b'abapfumu barane gusobanura inzozi za Nebukadinezari, ariko bikururiye n'akaga abubaha Imana ngo nabo bicwe. Umurongo wa 14, ariko Daniyeli asubizanya Ariyoki umutware w'abasirikare barinda umwami ubwenge no kwitonda. Uwo niwe wari ugiye kwica abanyabwenge b'i Babuloni. Abaza Ariyoki umutware w'umwami ati, niki gitumye habaho itegeko ry'ikubagahu rivuye ku mwami? Nuko Ariyoki abisobanura Daniyeli. Daniyeli ahera ko asanga umwami amusaba umunsi ngo azamumenyeshe ibyo yabazaga. Umurongo wa 17, nuko Daniyeli ajya mu nzu ye abibwira bagenzi be Hananiya na Mishayeli na Azariya, kugira ngo bingingire Imana yo mu ijuru ibyo bihishwe, ngo ibagirire imbabazi batarimburanwa n'abanyabwenge bandi b'i Babuloni. Nuko ibyo byahishwe bihishurirwa Daniyeli mu nzozi yarose nijoro. Ntabwo Imana ashaka kwemera ko Daniyeli na bagenzi be basangira urupfu rw'amafuti n'abapagani b'abapfumu bari batekeye umutwe umwami. Niba kwari no gupfa, bagombaga gupfa urupfu ruhesha Imana icyubahiro, rugaragaza ko ari abantu b'Imana. Ijambo ry'Imana ratubwiye ngo Daniyeli aragenda areba bagenzi be, bafata gahunda yo gusenga, bingingira Imana ibyo bintu byari byamaze gushyira ubugingo bwabo mu kaga ko bagiye kwicwa. Ijambo ry'Imana ratubwiye ngo nuko ibyo byahishwe ku murongo wa 19, bihishurirwa Daniyeli mu nzozi yarose nijoro. Maze Daniyeli ashima Imana yo mu ijuru ati, izina ry'Imana rihore rihimbazwa iteka ryose, kuko ubwenge n'amaboko ari ibyayo. Niyo inyuranye ibihe n'imyaka, niyo yimura abami ikimika abandi, igaha abanyabwenge ubwenge, n'abazi kwitegereza ikabaha kumenya, kandi ihishura ibishwa byatagerwa. Izi ni ibyo mu mwijima, umucyo ubana nayo. Ndagushimye, ndaguhimbaza wowe Mana ya ba sogokuruza, umpaye ubwenge n'ubushobozi, unsobanuriye ibyo twagusabye, kuko utumenyesheje ibyo umwami ashaka. Imana ihabwa icyubahiro. Reka mbabwire iki kintu, nta muntu n'umwe wikomereza ku Mana Imana izigera itererana. Uzayikomerezeho neza, atari bya bindi by'amasengesho y'amatakirangoyi. Hari ukuntu umuntu areba agasanga n'ubundi ikimuteye kujya kuyoboka Imana nuko icyifuzo kiri mu mutima we nta bundi bushobozi yakibonera, ariko afite imbunda yazikoresha, afite amafaranga yayakoresha, abasha gutegeka ibintu bikemere yabikoresha,
ayo ntabwo ariyo mahitamo ya Daniyeli na bagenzi be. Daniyeli na bagenzi be kuva muri Isirayeli mu gihe abandi bari baragomeye Imana, bo bakomeje kuyikomerezaho. Ujye uhitamo Imana ufite uburyo bwiza, nta gitutu kikuriho, uyihitemo kubera umutimanama wawe ariyo mahitamo ushaka. Ariko hari ukuntu abantu, murabizi n'ibibazo abantu baragiye bahura nabyo, intambara abantu baranyuzemo, murabizi amasengesho twasengaga. Ariko se wakwitegereza abantu amasengesho basengaga icyo gihe n'uyu munsi ukuntu bameze, yakwibaza ati ase mu by'ukuri koko abantu bifuzaga Imana cyangwa n'ubundi bari barimo bifuza gukiza ubuzima bwabo gusa, nuko niyo baza kubarangira umupfumu wabibakorera bari kujya kumureba. Abantu muri ikintu kikubwira amasengesho amatakira ngo yi ubusanga impamvu iri gutera umuntu gutakira Imana si ukubera ko aba yizeye. Baramutse bamurangiye n'umupfumu wabimufashamo, yareka gusenga akajya gushaka uwo mupfumu. Nicyo kizakubwira ko umuntu aba adakomeje ngo yishikamize ku Mana. Ariko Imana ntabwo iterana abayihisemo. Niyo mpamvu n'igihe hazaga ikindi kigeragezo kindi muri Daniyeli igice cya 3, Nebukadinezari agashinga igishushanyo, agategeka ko abantu bose bagomba kukiramya kandi ko abatari bukiramye bari bupfe. Daniyeli 3:16, Saduraka na Meshaki na Abedenego basubiza umwami Nebukadinezari bati, Nebukadinezari, nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo. Niba ari ibyo, Imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itana ry'umuriro ugurumana, kandi izadukiza ukuboko kwawe Nyagasani. Ariko naho itadukiza Nyagasani, umenye ko tutari bukorera Imana zawe, habe no kuranya igishushanyo cy'izahabu wakoze. Bagaragaza amahitamo yabo bati, twebwe tuyoboka Imana. Imana dukora turabizi ifite imbaraga zo kudukiza, ariko nubwo itabikora bitewe nuko kwaba gupfa no kubaho kwacu twabikize mu biganza by'Imana. Turabizi neza yuko kwaba ari ukubaho, kwaba ari ugupfa, Imana niyizi cyatubera cyiza. Aba basore barafite ukwizera gukomeye cyane mu Mana ku buryo bavugaga bati, kubaho kwacu niba ari by'Imana ishaka nibyo byiza, gupfa kwacu niba ari by'Imana ishaka nabyo nibyo byiza. Niyo mpamvu bamubwiye bati, turabizi ko Imana dukorera ibasha kudukiza, ariko naho itadukiza amahame y'ijuru ntabwo turi buze kuza kunyuranya nayo. Murabizi uko byaje kugenda. Reka nkomeze ku 19, basaduraka bajugunywa mu itana ntibashya. Nebukadinezari azaberwa n'uburakari, mu maso ye hahinduka ukundi, areba Saduraka na Meshaki na Abedenego igitsure, ategeka ko benyegeza itano ngo rirushe uko ryari rikwiriye kwaka 7. Maze atoranya abanyambaraga bo mu ngabo ze, abategeka kuboha Saduraka na Meshaki na Abedenego ngo babajugunye mu itana ry'umuriro ugurumana. Nuko baboha abo bagabo uko bakambaye amafurebo n'imyambaro n'imyitero n'ibindi bambaye, babajugunya mu itana ry'umuriro ugurumana. Maze kuko itegeko ry'umwami ryari iry'ikubagahu kandi umuriro ugurumana cyane, bituma ibirimi by'umuriro bisumira abo bagabo bari bateruye Saduraka na Meshaki na Abedenego, birabica. Namwe ni mu ndebe, ubundi gahunda ni ukwica Saduraka na Meshaki na Abedenego, ariko umuriro wisha babateruye. Nuko abagabo 3 Saduraka na Meshaki na Abedenego bagwa mu itana ry'umuriro ugurumana hagati uko bakaboshywe. Uwo mwanya umwami Nebukadinezari aratangara, ahaguruka n'ingoga, abaza abajyanama bati, hajya ntitwajugunye mu muriro abantu 3 baboshywe? Baramusubiza bati, ni koko Nyagasani. Arababwira ati, dore ndareba abantu 4 babohowe bagenda mu muriro hagati, kandi ntacyo babaye, ariko ishusho y'uwa 4 irasa n'iy'Umwana w'Imana. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Yesu ntabwo azagutererana. Nujya no mu muriro, ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo azaba ari kumwe nawe. Ntabwo bavuze ngo umuriro azawuzimya, ntibavuze ngo azatuma utanajyamo, uzajyamo ariko azaba ari kumwe nawe. Reka mabwire iki kintu, buriya hari igihe Imana itakuraho ibyago igatanga imbaraga zo kubinyuramo umuntu yemye. Hari igihe Imana itavanaho inzara ikaduha imbaraga zo kwihanganira inzara n'ubutabazi nabwo bunakomeye cyane. Kuko bwo buragenda bukanashikamisha kwizera k'umuntu ku Mana, ugasanga si umuntu huzaguri kutwarwa n'imiyaga yose ihuye. Nyamara ubutabazi nk'abantu babiteze, baba ari amafaranga menshi, aba ari ibiryo, aba ari umutekano mwinshi, ariko Imana ifite ubutabazi bukomeye cyane yageneye abantu bayo. Andi magambo yanditse muri Daniyeli igice cya 6. Daniyeli igice cya 6 tugiye kwigira isomo rikomeye cyane. Daniyeli igice cya 6 here ku murongo wa 2, ariko muri King James version n'umurongo wa 1,
hari umutwe w'amagambo uvuga ngo Daniyeli mu rwobo rw'intare. Impamvu uvuga ngo nari isomo rikomeye cyane, bajya kubanza kutubwira imibereho mu buryo busanzwe, na mbere y'uko ikigeragezo kiza, na mbere y'uko ibintu bibanza kuzamba, bagiye kubanza kutubwira ngo Daniyeli yari muntu ki, yabagahwate. Noneho nawe uze kwisuzuma niba abantu bari kure cyangwa se bari gutaka ngo Imana nibatabare, Imana nibafashe. Ubundi mbere y'uko ikigeragezo n'ikibazo kiza, umubano n'Imana wawe usanzwe umeze ute? Usanzwe uhagarara ute mu byo uvuga ko wizera? Daniyeli 6 handitswe ngo bukeye Daniyeli ashaka kugabanya igihugu mu intara 120 ngo azigabire abatware b'intebe bakwira igihugu cyose, kandi abaha n'abatware bakuru 3. Umwe muri bo yari Daniyeli, kugira ngo abo batware b'intebe bajye babashyikiriza iby'umwami, ngo umwami adapfirwa ubusa. Ariko Daniyeli aratona cyane kuruta abandi batware bakomeye n'abandi b'intebe, kuko umwuka mwiza cyane yari muri we, ndetse umwami yibwiraga kumwegurira igihugu cyose. Mwibuke ikiyo turi kwiga umugisha wo kwemerwa n'Imana. Umuntu ni umunyagano, umuntu ni inkone, ni umunyamahanga, ariko kubera umugisha Imana yamuhaye, kubera umwuka w'Imana ari kuri we, umwami Dariyo ngo yibwiraga no kumwegurira igihugu cyose. Abatware bakomeye n'ab'intebe bashaka impamvu yose yatsindisha Daniyeli mu by'ubutware, ariko bamuburaho impamvu cyangwa igicumuro, kuko yari umwiringirwa, ntabonekeho n'amafuti cyangwa ibicumuro. Mbere y'uko usenga Imana ngo imperuka yageze ngo nigutabare, ubundi imperuka itaragera usanzwe witwa mute? Agahato k'itegeko ry'icyumweru kataragera, ubundi usanzwe uhagaze ute mu muryango iwawe, aho ugenda hose? Nuko usohoza inshingano zawe. Bukeye abo bagabo baravugana bati, nta mpamvu tubona kuri Daniyeli keretse nituyubona mu magambo y'amategeko y'Imana ye. Nuko abatware bakomeye n'ab'intebe bateranira ibwami, babwira umwami bati, mwami Dariyo nyaguhoraho, abatware bakomeye bo muri ubu bwami n'ab'intebe n'ibisonga byabo n'abajyanama n'abanyamategeko bose bigiriye inama yo gushyiraho itegeko ry'umwami n'iteka rikomeye, ngo mu minsi 30 umuntu wese uzagira icyo asaba Imana yose, cyangwa umuntu wese atari wowe asabye Nyagasani, azajugunywe mu rwobo rw'intare. Bateza umutego umwami atabizi. Wumva ukuntu bigiye kugenda. Nyamara ugenderewe muri iri tegeko ni Daniyeli. Nuko none Nyagasani, hamya iryo tegeko, ushyiraho ukuboko ku rwandiko rwaryo, kugira ngo rye kuzakuka nk'uko amategeko y'Abamedi n'Abaperesi atavuguruzwa. Nuko umwami Dariyo ashyiraho ukuboko ku rwandiko rw'iryo tegeko. Maze Daniyeli yumvise ko urwandiko rwashyizweho ukuboko agiwe, kandi amadirishya y'inzu ye yari akinguye yerekeye Yerusalemu. Akomeza kujya apfukama 3 mu munsi asenga Imana ye, akayishimira nk'uko yari asanzwe agenza. Bavandi, iyobokamana ryanyu uyu munsi rihagaze rite? N'igihe ikigeragezo kiraza, iyobokamana rya rishinze he? Rishinze ahagana he? Hari ukuntu ngo abantu baba barabaza imibare, ngo bakavuga ngo dimanche nitanga, buri gihe bari kuboneka amatariki ya dimanche, ngo babwire ngo iby'inama ngo yabereye ibunaka, ngo imyanzuro yafashe, ngo mbese ngo papa ngo yabivuze wiki, ngo se ngo muri tumwe za Amerika ngo hari icyo ngo bari bwakore. Abantu bameze nk'abanetse dimanche, ngo niza ukagira ngo hari izindi ngamba bazafata. Reka mabwire iki kintu, imibereho y'aba bantu turi kubona bagiriye umugisha ku Mana, kubw'uko Imana yabemeraga. Ndagira amabwire ngo bari abantu basanga mu imibereho yubahisha Imana, ntabwo iyobokamana ryabo byari bimeze nk'ibintu by'imibare y'ubutekamutwe. Isuzume nawe uyu munsi. Aragenda amadirishya yafungura yerekeje Yerusalemu. Impamvu yerekeje Yerusalemu ni ukubera iki? Nta nubwo abantu bajya bamenya impamvu. Muribuka mu gitabo cy'Abami, igihe umwami Salomo yeguriraga Imana urusengero, yarasenze aravuga ngo ubwoko bwawe niburamuka bunanyazwe, ngo ariko bugasenga bwerekeye kuri iyi nzu, uzabwumve. Iryo jambo Daniyeli ko yigaga ibyanditswe byera yararize, nkuko yari amenyereye, yari gahunda isanzwe. Bukeye babagabo baraterana baragenda, basanga Daniyeli asenga Imana ye ayinginga
kubera ko iri tegeko ryari ryashyiriyeho Daniyeli, nubwo wumvaga rireba abantu benshi, ariko umuntu wari ugenderewe yari Daniyeli. Nasomye amagambo akomeye cyane, nigeze no kuyaganira n'umuvandimwe mu gitabo cy'ubusobanuro bwa Daniyeli n'ibyahishuwe cyanditswe na Uriah Smith. Baranditse ngo igihe bashyiragaho rino tegeko, bano bantu barishyizeho bari basanzwe n'abafite amayobokamana yabo, bari basanzwe bafite amadini basengeramo, bafite ibigirwamana basenga, ngo ariko kuba kurwanya Daniyeli n'Imana yo mu ijuru, ngo bari biteguye no kutuka no kuvuma iyobokamana ryabo, ariko Daniyeli ngo akunda gwe mu mutego. Mwari muzi ko uyu munsi abantu benshi biteguye kureka n'amabwiriza agenga imyemerere yabo, biteguye kuyagambanira kugira ngo abantu bikomereza kuri Bibiliya n'amategeko y'Imana gusa, batega umutego. Ibyaduka byose bigendera itsinda ry'abantu bitondera amategeko y'Imana kandi bakagera guhamya nk'ukwa Yesu bonyine. Abandi bose biteguye no kuvuma amayobokamana yabo, biteguye kuvuma n'amadini yabo. Ariko abantu bihaye ibintu byo kuvuga ko bakomeza amategeko y'Imana nabo babumvishe. Uhagaze ute? Niyo mpamvu itegeko ryagiyeho, ariko nta wundi muntu bari kujya kureba, bari kuneka Daniyeli. Kuko umurongo wa 14 uvuze ngo bukeye babagabo baraterana, baragenda basanga Daniyeli asenga Imana yayinginga. Ni abantu bizererezaga hafi aho ngaho ngo barebe ngo bavuge batari kundi Daniyeli ari mu biki. N'uyu munsi gahunda zishyirwaho, ibintu bikaza bagatabwa natwe reka turebe ukuntu bari bubigenze. Ukagira ngo abantu nibo bonyine babaho mu gihugu cyangwa nibo bonyine babaho. Bati abantu baraza kubyitwaramo bati. Bati karera ko tubizi ko asanzwe ari umufunga mutwe, ibintu araza kubigenza ati. Bagenda bizerereza hafi y'inzu yo kwa Daniyeli. Bati natwe turebe. Bizerereza hafi. Umurongo wa 13. Baraza bavugira imbere y'umwami ibyarya tegeko rye bati, mbese harya Nyagasani ni washyizeho ukuboko ku rwandiko rw'iteka waciye ngo mu minsi 30 umuntu wese uzagira icyo asaba Imana yose, cyangwa umuntu wese atari wasabye Nyagasani ngo azajugunywe mu rwobo rw'intare? Umwami aramusubiza ati, narabitegetse koko nkurikije amategeko y'Abamedi n'Abaperesi atavuguruzwa. Mwami ati niko byagenze. Baramusubiza bati, ariko Daniyeli we wo mu banyagano b'Abayuda nta kwitayeho Nyagasani cyangwa iteka washyizeho ukuboko, ahubwo ajya asenga 3 mu munsi. Umurongo wa 15. Umwami yumvise iryo jambo arabarakarira cyane, ashyira umwete cyane kuri Daniyeli kugira ngo amukize burinda bwira. Umwami yumvise bavuze Daniyeli, ahita amenya ko ingamba zashyirwagaho, ahita amenya ko gahunda zose zazaga zari zigambiriye uwo muntu. Buriya abayobozi ba hano ku isi abenshi kubera ko nta n'umucyo w'Imana uhagije baba barabonye ku ngingo zose za Bibiliya, mu mitima yabo bashyiraho ibintu nta bundi buriganya bafite, nta yindi gahunda mbi bafite, bumva bagomba gufasha abaturage babo kuko ari n'inshingano zabo. Ariko bitewe nuko hari abagambanyi baba bari inyuma y'ibintu, igihe kizagera nkuko byashoye 17 na 18 habivuga, igihe kizagera bimenyekane ko burya ingamba zose zazaga, bimenyekane ko ibintu byose Satani yadukanaga byari bigamije kurwanya Imana n'ubwoko bwayo. Babagabo bongera guteranira ibwami, babwira umwami batariko Nyagasani umenye ko ari itegeko ry'Abamedi n'Abaperesi ngo nta tegeko cyangwa iteka ryahamijwe n'umwami rivuguruzwa. Baravuga bati, niba usanzwe unamukunda, niba usanzwe hari n'ukuntu wenda musanzwe mubanye neza, umenye ko itegeko ryari ry'Abamedi agomba gupfa. Nuko umwami arategeka bajya kuzana Daniyeli bamujugunya mu rwobo rw'intare. Ariko umwami yari yamubwiye ati, Imana yawe ukorera iteka iragukiza. Imana ishimwe cyane. Maze bazana igitare bagikinga ku munwa w'urwobo. Umwami ahomaho ikimenyetso cye bwite n'icy'abatware be kugira ngo ibyo ategetse kuri Daniyeli bidahindurwa. Nuko umwami asubira mu nzu ye akesha ijoro yiraje ubusa, ntibamuzanira ibyo kumucurangira, ntiyarushya goheka. Bukeye umwami yibambura kare mu museso, agenda yihuta ajya kuri rwa rwobo rw'intare.
ageze hafi y'urwo rwobo Daniyeli yari arimo, atera hejuru n'ijwi ry'umubabaro abaza Daniyeli ati, yewe Daniyeli mugaragu w'Imana ihoraho, mbese Imana yawe ukorera iteka yabashije kugukiza intare? Umugisha wo kwemerwa n'Imana. Daniyeli asubiza umwami ati, nyagasani uhoraho, Imana yanjye yohereje marayika wayo abumba iminwa y'intare, ntacyo zantwaye, kuko nabonetse imbere yayo ntafite icyaha, kandi nawe nyagasani ntacyo nagucumuyeho. Reka abantu nubwo bakurenganya babe bazi ko nta kindi cyaha bakoreye. Reka abantu nubwo bakurwanya babe bazi ko nta kindi cyaha bagushinja, ko utari umujura, ko nawe wishe, ko nawe wariganije. Babe bazi nawe kubwabo mu mitima yabo bari kukurenganya, uretse urwango bakwanga gusa, ariko babe bazi ko nta kindi cyaha bakoreye. Amagambo ari mu gitabo cya 17 umurongo wa 12 niho tugiye guhera. Turageza ku murongo wa 14. Handitswe amagambo avuga ngo, ya mahembe 10 wabonye nibo bami 10 batarima, ariko bahaga gutegekera hamwe na ya nyamaswa nk'abami kumara isaha imwe. Abo bahuje inama baha ya nyamaswa imbaraga zabo n'ubutware bwabo, bazarwanya umwana w'intama, ariko umwana w'intama azabanesha, kuko ari umutware utwara abatware n'umwami w'abami, kandi abari hamwe nawe bahamagaye batoranijwe bakiranutse nabo bazayinesha. Imana ihabwe icyubahiro. Kugira ngo umuntu yemerwe n'Imana mu gihe nk'iki tugezemo, byanyura mu zihe nzira? Zaburi 32 ndasoma mere ku murongo wa mbere ngeze ku murongo wa 5. Handitswe ngo, hahirwa babari ibicumuro bye, ibyaha bye bigatwikirwa. Hahirwa umuntu wababari ibicumuro bye, ibyaha bye bigatwikirwa. Hahirwa umuntu w'iteka atabaraho gukiranirwa, umutima we ntube mu buriganya. Muri kumva umuntu wemerwa n'Imana uwo ari we? Hahirwa babari ibicumuro bye, uyu nguyu yize igitambo cya Kristo, kuko muri cyo nimwe ashobora kubonera imbabazi z'Imana. Hahirwa babari ibicumuro bye, ibyaha bye bigatwikirwa. Hahirwa umuntu w'iteka atabaraho gukiranirwa, umutima we ntube mu buriganya. Ngicecetse amagufwa nyashajishwa no kuniha kwanjye umunsi ukira, kuko ukuboko kwe ku manywa na nijoro kwandemereraga, ibyuya byanjye bigahinduka nk'amapfa yo muki. Nakwemereye ibyaha byanjye, sinatwikire gukiranirwa kwanjye. Naravuze nti, ndaturira Uwiteka ibicumuro byanjye, nawe unkuraho urubanza rw'ibyaha byanjye. Imana ishimwe cyane. Uyu muntu yarihana. Umuntu wese wihana ibyaha bye, umuntu wese wishyira mu biganza by'Imana, akuba umutima ahangayikishijwe no kwiyeza no kwiyunga n'Imana binyuze mu gitambo cya Yesu, uyu muntu Imana iramwemera. Mbese iyi Zaburi ya Dawidi, igihe Dawidi yarakoze icyaha, ni ikihe gihamya, ni ikihe kimenyetso yahawe n'Imana cy'uko Imana imwemera? Kuko impamvu iki kintu nyibabwiye nuko nzi neza ko iyaba Daniyeli, iyaba Sadoka, Meshaki na Abedenego batari bafite igihamya gikomeye mu mitima yabo kigaragaza ko Imana ibemera, ntabwo bari gushyira ubugingo bwabo mu kaga ngo bajye mu itanura cyangwa ngo bajye mu rwobo rw'intare. Bagiyemo kubera ko bari bazi badashidikanya ko Imana ibemera. Reka wumve, igihe Dawidi yihanaga akihana, Imana ikamubabarira, ni iki cyamuhamirije ko yababariwe n'Imana kandi ko yemewe nayo? Ni iki cyamuhamirije ko yemewe n'Imana kandi ni iki cyamuhamirije ko yemewe nayo? Igitabo cy'Abakurambere n'Abahanuzi paje 369 handitse amagambo avuga ngo, kwihana kwa Dawidi kwari guturutse ku mutima. Ngo natwe turi kurarikirwa kugira ukwihana nyakuri guturutse ku mutima. Kwihana kwa Dawidi kwari guturutse ku mutima. Ntiyagerageje guhisha icyaha cye atanga impamvu zidakwiriye, kandi ntiyigeze yifuza guhunga ibihano yari yabwiwe ko azahabwa. Yabonye uburyo umutima we wari wanduye. Uyu ntabwo ari umuntu washakiraga icyaha impamvu, ntabwo ari umuntu wavuga atari ku bintu nawe byakubaho, si umuntu wavuga atari ko se ko murebe igihe tugezemo ubona we wabigenza ute, uvuga ko udakoze amanyanga wenda ngo wibe imisoro, wiba abantu wazunguka ute ko ubucuruzi bwapfuye. Ntabwo ari umuntu wabigenzaga atyo. Yabonye uburyo umutima we wari wanduye, azinuka ibyaha bye. Ntiyasengeye kubabarirwa gusa, ahubwo yanasabye ko umutima we wezwa.
reka mumve amagambo akurikiyeho. Mu masezerano Imana yasezeranyije abanyabyaha bihana, yabonye nk'igihamya cy'uko yababariwe n'uko yemewe. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Mu masezerano Imana yasezeraniye abanyabyaha bihana, Dawidi niho yabonyemo igihamya cy'uko yababariwe n'Imana kandi ko yemewe n'Imana. Imigani 28:13 handitswe amagambo avuga ngo uwishe ibicumuro bye ntago azagubwa neza, ngo ariko ubyatura kabire kazababarirwa. Ayo masezerano Dawidi yarayazi, yarabizi ko niyatura ibyaha bye akabyemerera Imana. Yeremiya 3:13 handitswe ngo icyo nshaka kimwe ni ukwemera ibyaha byawe. Kandi aho umutwe amagambo avuga ngo Imana yemera kubabarira abihana. Dawidi ayo masezerano yarayazi, yarabizi neza ko hari amagambo ijambo ry'Uwiteka ritubwira. Buriya Imana ifuhira ijambo ryayo cyane, murabyibuka, kugira ngo irisohoze. Imana isohoza ijambo ryayo ko kurengera icyubahiro cy'intebe y'ubwami bwayo. Rero bavandimwe, dukwiriye guharanira kwemerwa n'Imana kuko niho honyine hari umugisha. Reka mbasomera andi magambo aboneka mu gitabo Ubutumwa Bwatoranyijwe volume ya mbere. Ni amagambo ari mu cyigisho cya 48 cyitwa urugero rw'Imana. Urugero rw'Imana handitswe ngo mbese dukwiriye gutegereza kugeza ubwo twumva ko twejejwe? Oya, Kristo yasezeranye ko nitwatura ibyaha byacu Imana yo kwizerwa kandi cyane cyane tubabarira ibyaha byacu no kutwezaho gukiranirwa kose. Urwandiko rwa mbere rwanditswe n'Yohana 1:9. Wemerwa n'Imana binyuze mu ijambo ryayo. Imana ishimwe cyane. Twemerwa n'Imana binyuze mu ijambo ryayo. Nukwiriye gutegereza ibyiyumvo bidasanzwe kugira ngo wizere ko Imana yakumvise. Ugomba kugira ikintu gikomeye kikaba urufatiro rwo kwizera kwawe. Ijambo ry'Uwiteka ni ijambo ry'imbaraga ihoraho ukwiriye kwishingikirizaho, nk'uko yabivuze ati musabe muzahabwa. Bavandimwe, twemerwa n'Imana binyuze mu masezerano mu ijambo ryayo. Ijambo ry'imbaraga niyo dukwiriye kwishingikirizaho. Ariko ikibazo ari cyo nyangura kubwira abantu, imbaraga itaraguciye ku cyaha mu mutima wawe n'igihe Yesu Kristo azabagarutse, iyo mbaraga nishobora kukuvana ku butaka ikujyane mu ijuru, izakujyana ikuzimu ahubwo. Imbaraga itaraciye icyaha mu bugingo bwawe, ibintu byo kwirirwa uririmba ngo twaremeye kuzajya mu ijuru wihagarikiraho. Imbaraga izajyana abantu mu ijuru uyu munsi iri gukora mu mitima yabo ngo bamaremo icyaha no gukiranirwa kose. Uyu munsi iri gukora mu mibereho yabo ngo ibavaneho imyanda yose n'ibintu byose Imana yanga. Iyo mbaraga iri gukora uwo murimo mu mitima y'abo bantu, iyo mbaraga niyo izabaterura ikabavana ku isi ikabimurira mu ijuru. Ibintu byo kwirirwa abantu bashuka ngo mwaremewe kuzajya mu ijuru, muzapereze mubaze icyo Kayini wenda yazize cyangwa n'abandi bazarimbuka icyo bazazira. Uziko abantu bahimbye inyigisho ziroheje na Bibiliya kugeza ubwo bemeza yuko n'abanyabyaha bose bazajya mu ijuru. Imana ikunda umunyabyaha cyane, ariyo cyatumye yemera gutanga Kristo ngo yishyure igihano cy'ibyaha byacu. Ariko niba dukomeza kuburanira ibyaha, niba dukomeza kubivuganira no kubitangira impamvu yuko byumvikana ngo nawe ngo urabona ko nta kundi byagenda, aho kugira ngo twikubite kuri rutare dufite kwatura no kwihana ibyaha nyakuri, tubwira Imana tutumva Romana turi abanyantege turabizi, muri kamere yacu turi abanyabyaha nta kindi twakwimarira, dutabare. Byose dukwiriye gusenga. Reka babwire iki kintu, turi abanyantege nke, nta nubwo twatinyuka kwihamya ko turi abakiranutsi, ariko hari ibintu bibiri duhamya. Amategeko y'Imana nayera, ibyo asaba biratunganye, iby'Imana idusaba byose ni ibiciye mu mucyo. Icyo cyo ni icyambere. Kubera ko igihe Satani yigomekaga mu ijuru, yashinje Imana yuko amategeko yayo atari ngombwa. Buriya impamvu muri Yeremiya 3:13 havuga ngo icyo nshaka kimwe no kwemera ibyaha byawe, nubwo waba umunyantege nke ukaba uri umuntu utarashyikira urugero rw'ubutungane Imana igusaba, ariko buri gihe ugahora umanikiye Imana amaboko ukayibwira uti ndabizi ko ndi umunyabyaha, sintanga urwitwazo rw'ibyaha byanjye. Impamvu Imana ikwemera uzi yariyo nuko uba witandukanije n'ibirego bya Satani. Ni nkaho wakavuze uti ibintu Satani ashinja Imana ni ibinyoma, nubwo ndi umunyantege nke nisha amategeko y'Imana, ariko amategeko yo aratunganye kandi aciye mu mucyo. Ibyo bintu ukabyatura imbere y'Imana, ntabwo Imana izakureka umufasha ukeneye izabuguha. Ariko niba ukomeza gukora ibyaha ukavuga uti iyi si yarahindutse, urabona umuntu atibye adakoze amanyanga nta kundi kuntu yabaho,
Imana izakureka ufatanye n'umunyamanyanga n'umunyabinyoma w'iteka ryose ari we Satani, kuko nyine ibyaha uri kubitangira impamvu, uri kubisobanura, uri kuvuga ko nyine bifite ishingiro. Tugiye gusoma amagambo nifuza ko turi buze kuza gusorezaho. Ni amagambo aboneka mu gitabo cyitwa Inyandiko z'ibanze, kino gitukura mfite ni kuri paje 219, ariko ni mu cyo cyitwa ubutumwa bwa Marika wa gatatu busozwa. Twabonye umugisha wo kwemerwa n'Imana tubirebeye mu mibereho ya Daniyeli n'iya Saduraka n'iya Meshaki n'iya Abedenego, uburyo no mu gihe cy'akaga no mu gihe cy'amakuba yabaga bazengurutse kuko kwikomereza ku Mana, Imana yakomezaga kubaha umugisha kandi ikabemera, ikabarinda, ikabana nabo. Mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze mu cyo kivuga ubutumwa bwa Marika wa gatatu busozwa, bagiye kutubwira noneho akaga ko mu minsi y'imperuka, batugeranyiriza uko abanyabyaha bazaba bahagaze, amahitamo yabo ahazabaganisha, batugaragariza n'abantu bazakomeza kunamba ku Mana, bakihanganira ingaruka ibyo bintu byabazanira n'amaherezo yabo ayariyo. Ngiye kubisoma nihuse cyane. Handitswe ngo paje 219, ndaza kugeza kuri paje 221, amagambo handitswe ngo neretswe iby'igihe ubutumwa bwa Marika wa gatatu bwasozwaga. Kugira ngo aya magambo nsomye abantu bayumve ko ashingiye muri Bibiliya kandi ko arebana n'igihe cy'imperuka aricyo gihe dusohoyemo, ubu butumwa bwa Marika wa gatatu bwatangiye kubwirizwa mu mwaka w'1844. Tugiye gusoma mu byeshuro 14. Ni imirongo ngiye kubarangira, muraza kuza kuyiga. Ubu butumwa bwanditswe mu byeshuro 14 uhere ku murongo wa 9 ukageza ku murongo wa 13, havuga iby'ubwo butumwa bwa Marika wa gatatu. Ubutumwa bwa Marika wa gatatu iyo busoje ku murongo wa 14 hari umutwe w'amagambo ngo imisaruro ibiri. Kubera izihe mpamvu? Nuko nyuma y'uko ubutumwa bwa Marika wa gatatu bubwirijwe bugashyira ku bwoko bw'Imana ikimenyetso cy'Imana, kandi n'abandi binangiye bagategurirwa gushyiraho ikimenyetso cy'inyamaswa, nyuma y'ibyo bintu nta kindi kintu kigomba gukurikiraho, Kristo agomba kugaruka. Kandi ibyo bihe nibyo turimo. Turi mu gihe kibanziriza kuza kwa Yesu aziye ku bicucu byo mu ijuru. Nizera mu mutima wanjye ko bamwe mu bantu bariho muri iki gisekuru cyacu Yesu azaza bagikanuye. Uko niko kwizera kwanjye, kuba nabigusomeye muri Bibiliya ngo azaza ku itariki iyi, ntubindenganyirize, nkurikije ibimenyetso by'ibihe, ibyo bintu ndabyizera. Neretswe iby'igihe ubutumwa bwa Marika wa gatatu bwasozwaga. Imbaraga y'Imana yari yaragumye ku bwoko bwayo, bwari bwarasoje umurimo wabwo kandi bwari bwiteguye igihe cyo kugeragezwa cyari imbere yabwo. Bari barakiriye imvura y'itumba cyangwa ihembura riturutse ku Uwiteka, bityo ubuhamya bw'abo buzima burahembuka. Buriya hari abantu biringiye ngo bazakira imvura y'itumba mu Kigali, wenda ngo baba bari ahantu mu rusengero ari benshi cyangwa muri stade, bajya kumva bumve umuriro ubaye mwinshi nko ku munsi wa Pentekote. Kamanze ngusomere iki gihamya kugira ngo ngukurire inzira ku murima. Noneho ahubwo wowe ushaka uko wakiza ubugingo bwawe ku giti cyawe utarinze gutegereza abandi, kubera impamvu ndi bugusomere. Igitabo cy'Ibyanditswe cyo mu minsi y'imperuka, igihe cya 707, aya magambo mategera amatwi mu yumve. Handitswe ngo mbese twiringiye kubona itorero ryose rikangutse. Icyo gihe nikizigera kiza. Mu itorero harimo abantu batahindutse, batazifatanya n'abandi mu masengesho asenga nk'umwete kandi aboneye. Tugomba kwinjira mu murimo buri wese ku giti cye. Tugomba gusenga cyane tukagabanya amagambo. Kangusomera andi magambo wumve, kugira ngo wumve impamvu z'ibi bintu. Nigeze byo minsi y'imperuka, amagambo ngiye gusoma ari mu cyigisho cya 18. Handitswe ngo ni igihe cya 949. Muri icyo gihe ubwoko bw'Imana ntibuzabura ahantu hamwe gusa, bazaba banyanyagiye bari mu matsinda atandukanye mu bice byose by'isi, kandi bazageragezwa buri wese ku giti cye, si mu matsinda. Niko ndi gusoma, bazageragezwa buri wese ku giti cye, ntabwo ari mu matsinda. Buri wese agomba guhangana n'ikigeragezo cye bwite. Kamana byo mu Kigali abantu bashatse barihagarikira aho ryari rigeze. Kwizera kwa buri muntu mu bagize itorero kuzageragezwa nkaho ari nta wundi muntu uri mu isi. Bavandi, mwaretse buri muntu wese ko ariko amagambo y'Imana tubwiye, niba kwizera kwacu kugomba kugeragezwa buri wese ku giti cye, tukageragezwa nkaho nta wundi muntu uri mu isi. Wavuye mu bantu ukava mu Kigali
ukagenda mu nzu ugafunga, ukikoresha inama n'ubugingo bwawe wenyine, ukikoresha inama, ukareba ikintu bigusaba kugira ngo uzaje guhagarara udatsinzwe, ugafata ingamba hakiri kare. Hari ukuntu abantu bajya n'ahantu mu itsinda cyangwa amateraniro cyangwa mu rusengero bavuga ibintu, korari yaririmba, abantu ibintu bakumva byashyushye, ubwo bakagira ngo ubwo bushyuhe ni ubwabo nyine. Nze ko wenda benshi bari no gukangura amarangamutima ari ikigare. Mubwiriza yabwiriza amateraniro yaryoha rwose, umuntu akumva yatwawe, akavuga ati muri ibyabaye muri aya materaniro ushobora gusanga babyanditse imbere y'izina ryanjye mu bitabo byo mu ijuru. Ashwi. Abantu bakabatangariza imimuriko y'itorero, bati twafashije aha ngaha, bati twubatse insengero runaka, ubwo umuntu akumva ibyo bintu bari kubirondora byandika imbere y'izina rye mu ijuru. Washatse uko wakwiyunga n'Imana ku giti cyawe n'ibyaha wakoze ko nta wundi mwabifatanije, kuko ushaka ko amateraniro yashyushye ari buze kuvanaho ibyaha wakoze wenyine. Binyuze muri Kristo ushobora kwiyunga n'Imana bikemera. Niryo rareka nguha uyu munsi. Umuburo wa nyuma ukomeye wari warumvikanye ahantu hose, kandi wari warakangaranyije ndetse urakaza abatarashatse kwakira ubutumwa. Ni wari ubutumwa bwirizwa abantu bakarakara, nacyo ni ikimenyetso. Nabonye abamarayika bakora hirya no hino mu ijuru. Umumarayika wari ufite ihembe ririmo wino ku itako rye yagarutse mu ijuru avuye ku isi, maze amenyesha Yesu ko yarangije umurimo we, abera babazwe kandi bashyizweho ikimenyetso. Nuko mbona Yesu wakoreraga imbere y'isanduku irimo amategeko 10, ajugunya urwabya rw'imibavu hasi, azamura amaboko ye, maze avuga n'ijwi rirenga ati birarangiye. Maze ubwo Yesu yatangazaga ati ukiranirwa agumye kiranirwe, uwanduye mu mutima agumye yandure, umukiranutsi agumye kiranuke, uwera agumye yezwe. Abamarayika bose bakuramo amakamba yabo. Reka ngaruka kuri iri somo batubwije mu byahishuwe rivuga ngo ukiranirwa agumye kiranirwe, uwanduye mu mutima agumye yandure. Aya magambo abiri antera ubwoba. Ukiranirwa agumye kiranirwe, umuntu ashobora kuba ari umuntu w'umunyabyaha kuko kamere ihengamira ku cyaha agakora ibyaha byeruye, sibyo? Uwo ngo ari mugano kurimbuka niba atihanye. Kabiri, uwanduye mu mutima agumye yandure. Izi ni inyangamugayo mu bigaragara, sibyo? Ni umukristo wuzuza ibyo asabwa n'itorero rye, ni umuntu mu bigaragara utabona icyarega, ariko umutima we wuzuyemo ibibi: irari, kwifuza, urwango, ishyari, bya byaha nyine bikorerwa hihishe mu mutima, amacakubiri, ibintu nk'ibyo ngibyo. Uwanduye agumye yandure mu mutima, ubwo umugabane ukiranirwa n'uwanduye bose ni ukurimbuka. Umukiranutsi agumye kiranuke, uwera agumye yezwe. Ikintu gitangaje, uzi ko kwezwa bidashobora guhagarara kugeza igihe Kristo atungukiye ku ijuru. Ngo abamarayika bose maze kumva iryo tangazo bakuramo amakamba yabo. Urubanza rwose rwari rwaramaze gufatirwa umwanzuro waba w'urupfu cyangwa ubugingo. Bavandimwe, umenye ko buri jambo uvuga, buri gikorwa ukora, buri kintu cyose uhitamo gukora, nawe uhitamo guherera, wabishaka utabishaka, uba uri guhitamo hagati y'uruhande rwa Kristo n'urwa Satani. Ujye ukora amahitamo witonze cyane, utabirebera mu mahitamo ukora nonaha, unabirebera mu ruhande rw'ibyiteka ryose. Ijambo riratubwira ngo duhabwa kubaho kw'igihe kigufi hano ku isi kugira ngo tugikoreshe dutegura kuzabaho by'iteka ryose. Kubera ko buriya nta gukomera guhagarika urupfu, nta mafaranga ahagarika urupfu, nta mashuri ahagarika urupfu. Ubuzima buba bwarageze ku ntego, ni ubuzima bwiyeguriye Imana, kubera ko umuntu aba yarateguye kuzabaho by'iteka ryose. Nk'abantu banabashuka ngo ngwino ngo turasabira umuntu we wapfuye, ngo tanga amafaranga tumusabire ngo azajye mu ijuru. Baragushuka nabo, abo bagusabira ntacyo bakwimarira nabo. Nta hantu Bibiliya ibyo bintu bivuga ko umuntu asabira umuntu wapfuye ngo akajya mu ijuru ngo ari umunyabyaha. Ni ibinyoma, ni ibinyoma. Amasengesho atazura umuntu wapfuye amujyana mu ijuru gute? Amasengesho akiza n'umuntu urwaye byibura ngo akire, cyangwa niba wishwe n'inzara anaguha ibiri akuvana kuzima akakujyana mu ijuru gute? Uzi ko umunyabyaha icyaha kimwica ubwenge ku buryo no gutekereza bisanzwe akaba atakibishobora. Ngo turasengera umuntu wawe ngo wapfuye ngo ava hari kubabarizwa ngo ajye mu ijuru. Ari ku isi iyo yicwaga n'inzara yabonaga ibyo kurya ngo nuko bamusengeye, none ngo baraza kumuvana kuzima bamujyane mu ijuru. Icyaha kiragera kikica ubwonko bw'umuntu ku buryo no gutekereza neza biba bitagishoboka.
urubanza rwose rwari rwaramaze gufatirwa umwanzuro waba urupfu cyangwa ubugingo. Ubwo Yesu yakoreraga umurimo we mu buturo bwera, urubanza rw'abakiranutsi bapfuye rwarakomezaga maze rugera no ku bakiranutsi bakiriho. Kristo yari yamaze guhabwa ubwami bwe, yari amaze guhongera ubwoko bwe, kandi yarahanaguye ibyaha byabo. Abazaraga ubwami bari bamaze kuboneka, ubukwe bw'umwana w'intama bwamaze gutaha, kandi ubwami no gukomera k'ubwami bwose bwo munsi y'ijuru bwari bwamaze kwegurirwa Yesu n'abaragwa bagakiza. Kandi Yesu yagombaga kwima akaba umwami w'abami n'umutware utwara abatware. Igihe Yesu yari asohotse ahera cyane, numvise kujegera kw'inzogera zari ku ikanzu ye. Maze ubwo yari agiye, igicu kinini cy'umwijima kibudikira abatuye isi. Icyo gihe nta muhuza wari usigaye hagati y'umunyabyaha n'Imana yacumuyeho. Igihe Yesu yari ahagaze hagati y'Imana n'umunyabyaha, hari icyari gikingiye ubwoko bw'Imana. Ariko igihe yari avuye hagati y'Imana n'umuntu, cya gikingizo cyavuyeho, maze Satani asigara yitegekera abanze kwihana. Mba, reka mbabwire iki kintu. Iyo umuntu yanze kwihana, aba yishyize mu butware bwa Satani, kandi agomba kumutegeka. Nta yandi mahitamo. Ntibyari gushobora ko ibyago by'imperuka bisukwa kandi Yesu agikora mu buturo bwera. Ariko ubwo umurimo yahakoreraga wari urangiye, n'umurimo wo gusabira abantu usojwe, nta cyari kubuza umujinya w'Imana gusukwa maze ucuncumurwa ku mitwe y'abanyabyaha batari bafite aho kwikinga. Bari barakenceje agakiza kandi bakanga gucyahwa. Iyo umuntu yanze gucyahwa, kwa kundi umuntu abwiriza agaragaza ibyaha byabo n'amahitamo mabi, ukumva byabarakaje. Iyo abantu banga gucyahwa, baba bari kwirukana umwuka w'Imana. Muri icyo gihe giteye ubwoba, Yesu amaze gusoza umurimo we w'ubuhuza, abera bari imbere y'Imana badafite umuvugizi. Urubanza rwa buri wese rwari rwamaze gukatwa, uw'agaciro wese yabazwe. Yesu yatinze gato mu rugo rw'ubuturo bwera bwo mu ijuru, maze ibyaha byose byari byaricujijwe. Igihe Yesu yari akiri ahera cyane, bishyirwa kuri Satani, we nkomoko y'icyaha, akaba yaragombaga kugerwaho n'igihano cyabyo. Ibi bintu abantu bize ubuturo bwera, aya magambo ndi gusoma barayazi muri Bibiliya. Munsi y'impongano nabonye Yesu akuramo imyambaro ye y'ubutambyi, maze yambara imyambaro ikomeye cyane ya cyami. Ku mutwe we hari amakamba menshi agerekeranye, yavuye mu ijuru azengurutswe n'ingabo z'abamarayika benshi. Byahishuwe igice cya 8. Muri icyo gihe ibyago by'imperuka byagwaga ku batuye isi. Bamwe bivovoteraga Imana kandi bayituka, abandi bihutiye gusanga ubwoko bw'Imana barabwinginga ngo babigishe uko barokoka imanza zayo. None se bavandi, uyu munsi ko ubutumwa buri kubwirizwa, abantu bakararikirwa kwihana no kwiyegurira Imana ngo bazakire uru rubanza n'iri teka. Aya masengesho muri iki gihe koko wayahunze ntaza mu mugabane wawe. Abandi bihutiye gusanga ubwoko bw'Imana barabwinginga ngo bubigishe uko barokoka imanza zayo. Bavandi, nigeze kubwira abantu ikintu. Umuntu w'Imana nubwo wabona yoroheje, sibyo, aba ari umuntu ukomeye cyane. Nubwo wamubona nta butunzi afite, aba ari umukire. Hari igihe ibintu bya hano ku isi byose, icyubahiro no gukomera n'amafaranga n'amashuri, bitashobora kuzagira icyo bimarira umuntu. Abantu bari guhendahinda abantu b'Imana ngo mbese nta kintu mwatumarira. Wakwirwanyeho uyu munsi ko ufite uburenganzira bwo kugira icyo wakwimarira, akaba ari wowe ufashe ubugingo bwawe. Amarira ya nyuma yo kuririra abanyabyaha yari yarasutswe, kubasabirana umubabaro mwinshi ubuheruka byari byarakozwe. Umutwaro wa nyuma warikorewe, kandi umuburo uheruka waratanzwe. Ijwi ryiza ry'imbabazi ntiryari ricyongera kubararika. Igihe abera n'abo mu ijuru bose bari bashishikajwe n'agakiza kabo, bo ntibari babitayeho. Uyu munsi hari abantu baba batubona bakabona dufite imyumvire iri hasi, ariko hari igihe kigiye kugera ibintu bigahita bihinduka, sibyo? Avuga ati bari abantu baba bakabya gusa, barishwe n'ibintu bya Bibiliya banayisobanura nabi, batarizera teolojiya. Ibintu bigiye guhinduka, kandi ibyo bintu ijambo ry'Imana tubwira ngo n'abantu n'abapagani batasomye na Bibiliya bitegereza ibintu bibazengurutse, bakabona ibi bintu biri kugenda byerekerana hatari heza. Ariko nimubona ukuntu ibintu Satani aba abwira abantu, aba ari kubatekera umutwe. Muzitegereze gukomera kwa hano ku isi, uko abantu bagwiza ubwenge bwo gucura ibitwaro no gukomeza igisirikare, niko umutekano ubura. Mwarabibonye? Uko abantu bakomeza kuvumbura imiti myinshi n'inkingo nyinshi, niko ibyorezo byiyongera. Ibyo byose ubutekamutwe koko.
n'abantu barusha kwiga cyane bakagwiza amashuri ugira ngo bari kumenya ubwenge, naho bari kugenda basingira mu bwenge bwabo bakajya inyuma y'inyamaswa. Nta hene y'isekurume ishobora kurira indi sekurume, ariko abantu bize amashuri menshi, umugabo n'undi mugabo barashyingirwa, umugore n'undi mugore bakabana kandi bakabashyingira bakabakomera amashyi. Uko bavuga ngo bagwijije ubwenge niko baba bari gusubira inyuma mu bwonko bwabo. Duhungire ku Mana, ariho honyine hari ubuhungiro. Ijwi ry'imbabazi ntiryari nicyongera kubararika. Igihe abera n'aba mu ijuru bose bari bashishikajwe n'agakiza kabo, bo ntibari babyitayeho. Urupfu n'ubugingo byari byarashyizwe imbere yabo ngo bahitemo. Benshi bifuje ubugingo ariko ntibagira umwete wo kubwakira. Bavuze irindi tsinda ry'abakirisitu bajya gusenga bati rwose pe tuba twifuza gukizwa, tuba twumva rwose ibyo bintu natwe byaba ibyacu, ariko nk'uko uzi neza ko utabonye amafaranga gusanze mu gitanda uryamye, n'agakiza nikazahagusanga. Nire muntu waryamye mu nzu amafaranga akamwizanira, bijya bintangaza cyane. N'abanyamadini barabizi. Ntihazajye umuntu wongera kubashuka ngo ngwino tugusengere, ngo uzabone inzu, ngo ngwino tugusengere uzagura imodoka. Niba ushaka imodoka n'inzu ugenda ukore, nubona amafaranga uzabigura. Ngo tugiye kubasenyera ngo tubature ngo muzabone viza yo muri Amerika. Viza yo muri Amerika barayigura, bifite ibyangombwa byuzuzwa, n'ubyuzuza bazayigura. Ntago ari amasengero. Ngo benshi bifuje ubugingo ariko ntibagira umwete wo kubwakira. Birasaba umwete, nubwo umwete atari ikiguzi, ariko ni igihamya cy'uko ushaka Imana. Ntabwo bahisemo ubugingo, none ubu nta maraso yo kubahongerera ngo yeze icyaha cyabo. Nta mukiza w'umunyampuhwe bari bagifite ngo abingingire agira ati ihanganira umunyabyaha akandi kanya gato. Abo mu ijuru bose bari bakikije Yesu maze bumva amagambo ateye ubwoba agira ati birarangiye. Inama y'agakiza yari yarasohojwe ariko abantu bake nibo bari barahisemo kuyemera. Magambo ababaje. Kandi ubwo ijwi ryiza ry'imbabazi ryacecekaga, ubwoba bwinshi cyane bwafashe inkozi z'ibibi. Mu ijwi riteye ubwoba bumvise amagambo ngo mwaratinze cyane, mwaratinze cyane. Nushaka kubyumva neza uzasome Daniyeli 5 igihe Berushazari yacirwagaho iteka. Baranditse ngo amavi yarakomanganye. Yari umwami ufite ingabo zikomeye. Iyo umutima udakomejwe n'Imana, icyoro cyose waba ufite abantu barakureba bakabona urimo uratitira, ufite za isikoti iruhande rwawe. Kandi ubwijwi ryiza ry'imbabazi ryacikaga, ubwoba bwinshi cyane bwafashe inkozi z'ibibi. Mu ijwi riteye ubwoba bumvise amagambo ngo mwaratinze cyane, mwaratinze cyane. Abatari barahaye agaciro ijambo ry'Imana bakubitaga hirya no hino, bava ku nyanja bajya ku yindi, bava mu majyaruguru bajya iburasirazuba bashakisha ijambo ry'Imana. Marayika aravuze ati ntibazaribona. Ku isi hari inzara, ntabwo ari inzara y'ibyo kurya cyangwa inyota yo gushaka amazi, ahubwo niyo kumva amagambo y'Uwiteka. Ni iki batajyaga gutanga ngo bumve ijambo rimwe ribabwira ko Imana ibemera? Nyamara ntacyo bari bagitanze, ahubwo bagombaga gukomeza kugira inzara n'inyota. Bagiye bakerensa agakiza uko bukeye n'uko bwije, bagaha agaciro ubutunzi bw'isi n'ibinezeza byayo, bakabirutisha ubutunzi bwose n'ingororano byo mu ijuru. Banze Yesu kandi nibaha agaciro abera be. Uwanduye agomba gukomeza kwandura iteka ryose. Umva amagambo nifuza gusorezaho. Ubwo abanyabyaha bababazwaga n'ibyago by'imperuka, benshi bararakaye cyane. Byari bibabaje cyane biteye ubwoba. Ababyeyi bitakanaga abana babo babarakariye cyane, abana nabo bikaba bityo ku babyeyi babo. Abahungu bitakana bashiki babo, ndetse n'abakobwa n'abasaza babo bibuko. Urusaku rw'imiborogo rwumvikanaga ahantu hose, abantu babwirana bati ni wowe wambujije kwakira ukuri kuba kunyijije iki gihe giteye ubwoba. Niba hari ubufasha waha umuntu, niba hari intwererano wamuha, murarekere kwizera ubutumwa bwiza. Abantu bahindukiranye abashumba cyangwa ababwiriza babo babarakariye cyane, kandi babitakana bavuga bati ntabwo mwatuburiye, mwatubwiye ko abatuye isi bose bazahinduka, kandi mwateraga hejuru muvuga muti ni amahoro ni amahoro, kugira ngo mutumare ubwoba bwose twagiraga. Ntacyo mwigeze mutubwira cyerekeye iyi saha, kandi n'abatuburiye ibyayo mwavuze ko ari abaka n'abantu babi bashobora kuturimbura. Nabonye ko abagabura batigeze barwa ku mujinya w'Imana. Ububabare bwabo bwari bukubye inshuro 10 ubwabo bayoboraga. Bavandimwe, guhitamo Imana niwo mugisha umuntu ashobora kubona kiri hano ku isi. Reka ndarike buri muntu wese
yongera agende nababwiye ngo ugende aho ushobora kwiherera bikemera, wikoresha inama, sibyo? Ariko ngira ngo nkubwire iki kintu, wikoresha inama ukomeje, uhitemo Kristo uzibukire Satani, uhitemo inzira z'Imana uzibukire inzira z'umubi. Imana izaguha umugisha nubwo haba mu byago, nubwo haba mu kaga gateye ubwoba. Imana izabana nawe nk'uko abanye na Daniyeli, Saduraka na Meshaki na Abedenego bari mu bunyage ari inkone, ariko igakomeza ikabakikiza imigisha yabo, ikabatabara mu gihe babaga bari mu kaga. Ndararikira abantu bose kugira ngo twemere guhitamo Imana. Uwiteka adushoboze gukora ayo mahitamo. Tubonye ukuntu iherezo ry'abanyabyaha riteye ubwoba. Reka Uwiteka adushoboze kumwiyegurira by'ukuri mu izina rya Yesu. Reka dusenga Imana. Turagushimira Imana yacu, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Tunejejwe n'umuburo uduhaye, turiho mu gihe giheruka. Udushoboze gukora amahitamo yacu, kandi dukora amahitamo mazima. Utubare kubw'imiburo twirengagije. Uyu munsi turaje twishingiye ku gitambo cya Kristo, utwemere kandi duhe umugisha wawe. Ntabwo dushaka kwemerwa n'abantu no kugira ngo badukomere mu mashyi, kuko nta kindi kintu byatumarira. Turagusabye cyane kugira ngo dushoboze kwemerwa nawe, uduhe kwihana by'ukuri no guhinduka, kandi twizere imbabazi zawe. Uhe umugisha abana bose bakurikira ijambo. Tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu. Amen.